mu mutima wanje mwami Yesu ngwino utegeke kibikirimba cawe mwami Yesu ahunezererwa. Nanone Yesu nashimwe bene data, ndagira ngo dukomeze dusangira umutsima wa none ijambo ry'Imana breakfast Imana duhaye. Uyu mwanya rero tugiye kuvuga akamaro k'ijambo ry'Imana mu buzima bwacu. Muri ijambo ry'Imana ndashaka kugira ko ari rizima. Ijambo ry'Imana ni rizima, ijambo Imana ivuga ni rizima, amagambo y'abantu nyine nayabaho, ariko ijambo ry'Imana ni rizima. Kuko ahubaye abuzima, kuko ahugendera ijuru niho riri nimore. Umwanditsi wandikiye Abaheburayo yaravuze mu bice 12, yaravuze ngo ijambo ry'Imana ni rizima ngo kandi rifite n'imbaraga. Pawulo yandikiye itorero ry'Abaroma n'Abakorinto, araho yavuze ati ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni urupfu, ariko ngo kubakizwa ngo ni imbaraga z'Imana zihesha uwizera wese gukizwa, yaba Umuyuda cyangwa umunyamahanga. Shuti y'umusaraba rero ijambo ry'Imana ni ubuzima. Yaranditse aravuga rero ngo mu bice 12 ngo ijambo ry'Imana ni izima kandi rifite imbaraga rirusha gutyara inkota zose zifite ubugi impande zombi. Ni rizima, rifite imbaraga, rimeze nk'inkota ityaye ifite amugi impande zombi. Yagiye kuvuga aravuga ngo rigacengera mu mutima, rikacengera mu muntu, rikagira mu mahuriro y'ubuzima bwe. Urugi ijambo ry'Imana riracengera ngo rikagira mu mahuriro y'ubuzima. Ibaze ijambo rigera mu muntu rikamuhindura. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo kugira mu mahuriro y'aho ubuzima buri. Aravuga uyu mwanditsi ngo ricengera mu muntu rikagira amahuriro y'ubuzima n'umwuka, ngo n'amahuriro y'ingingo n'umusokoro, kandi rigatahura ibyo umuntu atekereza n'ibyo yibwira n'ibyo agamije. Ijambo ry'Imana riragenda ngo rikagira mu mutima w'ibitekereza n'ibyo ugamije. Ni ukuvuga rero ngo ijambo ry'Imana niba ushaka gukura mu mwuka, wihe gahunda, ujye usoma ijambo ry'Imana urirye. Riravuze ngo rigatahura ibyo umuntu yibwira mu mwuka no mu bitekerezo bye. Ijambo ry'Imana ni rizima riruta mugi yose, inkota zose zirusha ngo rirusha gutyara ngo ubugi bwose bw'inkota zo mu isi, kuko riratema. Impamvu ritema ryibitseho imbaraga z'Imana. Nawe utekereza ijambo Imana yakoresheje ireme isi. Imana yakoresheje ijambo ireme isi iravuga ngo habeho isi sibaho. Iyo rero iryo jambo rigeze mu mutima muzima ukaryakira, rihinduka nk'igiti, rikamera mu muntu, rikera imbuto. Rya jambo niryo ni kuvuga rikera imbuto, hanyuma ujye uhura n'abantu bagasanga nturi wa wundi, bakabona ijambo ry'Imana ryeze imbuto muri wowe. Ni ukuvuga ngo nshobora gufata umurima nkawuteramo igiti, hanyuma bwacya bakavuga ati hari umurima weramo ibiti nabyo bikera imbuto. Ijambo ry'Imana ni urubuto rero, iyo rubonye aho rujya, rubonye aho rumera, ruragenda rukamera, rwamara kumera mu muntu. Rya jambo ryamara kumera, hari ububasha rifite, hari imbaraga ribitse mu ijambo ry'Imana. Imana ikaryoherereza imvura yo mu ijuru yo kurimeza, ari wo mwuka wera, hanyuma hakabaho n'izuba riva hejuru, urukundo rw'Imana rero no gufashwa n'umwuka wera. Biragenda bigafata rya jambo riri mu muntu rigakura, ryamara gukura wa muntu akera imbuto, ariko azeze ku bw'ijambo afite muri we. Niyo mpamvu umwanditsi wa Zaburi ijana na 19 yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye ngo ntagucumuraho. Ijambo yavugaga yabitse ni urubuto rwo muri we rw'ijambo ry'Imana rurimo umwuka wera n'imbaraga z'Imana n'urukundo rw'Imana. Nyemerera nkubwire ngo ijambo ry'Imana ni rizima, rifite ububasha n'ubushobozi bwo guhindura umuntu. Anandi magambo y'abantu ajya ahindura abantu
nankaswe ijambo ry'Imana. Shoguhora n'umuntu akugira inama kumva rwose ijambo rye ryagufashije. Tufite aba filozofi bapfuye basiga amahame n'ama principe abantu bayagenderaho. Ariko nta cyari cyahindura umuntu ngijambo ry'Imana. Ngo ryo ryinjira mu mahuriro y'umuntu muri ame, muri esprit no muri cor. Muri ame, ame ni harya habamo ibikunezeza, ibikubabaza, gahinda biba muri ame. Hanyuma umubiri nyine cor ni uyu nyine utungwa umubiri nyine uyu dufite twambaye utungwa n'ibiryo tugura mu masoko. Hakabaho na esprit iyo iri connecte ku mana, yagombye kuba iri connecte ku mana. Mubwire ufite umusaraba rero aho ibintu byapfiriye. Ubundi ukuntu ibintu byabiteye, Imana yabanje kurema umuntu mu bitekerezo, irema umuntu mu bitekerezo nk'uko umuentrepreneur ajya agira projet cyangwa se akubaka bajya gushushanya amazu akagira inzu mu mutwe atarashyira ku mpapuro. Niko n'Imana yakuremye mfite umusaraba. Uri umuntu waremye uvuye mu bitekerezo by'Imana. Ni ukuvuga rero ko iyo uremwe muri design y'Imana byasaga yuko no kubaho abaho uko Imana ishaka. Umuntu wa mbere twadamu rero niko yari aremye mbere. Imana yavuganaga na Adamu, Imana yavuganaga na Adamu nk'uko umuentrepreneur akora projet. Uyu muntu ari kubaka inzu ni w'Imana ipira akayikora uko abyumva. Imana yari aremye Adamu imuremamo nk'umuntu bakorana. Hari n'ibintu Imana yasigiye Adamu kusigara aremo. Bukeye Imana imuremera umufasha. Akadamu na Eva baza gukora icyaha, ntibakomeza kuba mu ijambo ry'Imana barivamo. Barivuyemo icyabaye murakizi, byahise byicurika. Noneho ubundi iyo bitondetse ku buryo hagomba kubanza Imana, Adamu agakurikira umugore, agakurikira noneho yamara gukurikira ibiremwa bikaza ku mwanya wa nyuma. Ariko igitangaza, Adamu amaze gukora icyaha byaricuritse. Inzoka niyo yafashe ijambo. Inzoka imaze gufata ijambo hakurikiraho umugore. Umugore amaze gufata ijambo akurikiraho umugabo. Imana ijya ku mwanya wa nyuma. Byatangiye Imana ari iya mbere, Adamu ari wa kabiri, umugore ari wa gatatu, ibiremwa ari ibya kane. Bigomba kumvira. Adamu akumvira Imana, Eva akumvira Adamu, hanyuma ibiremwa bikumvira Eva. Ariko byarangiye kuko Imana imaze gushyingira Adamu na Eva, urumva ko bahise bahinduka umuntu umwe. Urumva rero ko bamaze kuba umuntu umwe rero bagomba kumvirwa n'ibiremwa, kuko Imana yababwiye ngo mwimenyereze ibiri mu isi mubitegeke. Ariko byarangiye bibategetse. Nihige niko bimeze. Uyu munsi niko bimeze. Ubu bintu biracuritse. Kino gihe abantu bayoborwa n'amafaranga, bayoborwa n'akazi, bayoborwa n'isi, ku buryo Imana ifite umwanya wa nyuma. Ubu nagira ngo ucyumvire ijambo bicurukure. Imana nifate ijambo. Nurangiza utega amatwi icyo Imana ivuga. Ibintu bishakwa, ibyaremwe byose, ibintu materiyeli bye ku mwanya wa nyuma. Ariko usanga isi ibintu bari materiyeli, amafaranga ariyo ayobora abantu. Imana igufashe. Ijambo ry'Imana rero rikora iki? Ricuranura ibicuritse. Imana ikongera kuvugira muri wowe ukumva Imana iri kuvuga. Reka usabe ucuranura ibintu. Uyoborwa n'igiki? Igifite imbaraga mu buzima bwawe n'ibintu cyangwa n'Imana? Ariko ubwo wumvise ijambo ry'Imana, reka ariko nkwifuriza kazenge. Nyakubaha Mana yacu, nyemerera ngushimire uyu mwanya mwiza uduhaye, gushimira akanya keza cyane utanze, uyu mutsima tumanyaguye w'ijambo ryawe. Ibintu byaracuramye kubera ko umuntu yakoze icyaha, ariko tugarutse imbere yawe tukihana, ibintu bisura mu murongo. Ukongera kuba umuyobozi w'umuntu, umuntu ntiyobore nawe akayobora ibintu materiyeli. Ubu biracuritse rero, ariko ijambo ry'Imana rije kubicuranura. Gushimiye umuntu ufashe icyemezo cyo kubicuranura, kandi nkaba nzi neza ko nawe ubishaka kumufasha. Urakoze Imana mu izina rya Yesu. Amen. Akiri ikibanza cawe c'icubahiro, nanje nakiri ikibanza canje co guhuhesha icubahiro ibihe byose mu buzima bwanje. Mu buzima bwanje Mwami Yesu, ngwino wiganzire. Mu byo nkora byose Mwami Yesu,
ari we uboneka mu buzima bwanje mwami Yesu ngwino wiganzire mu byo nkora byose mwami Yesu ari we uboneka kuko ahubaye ab'ubuzima kuko ahugendera ijuru niho riri nimore nimore Ugendira ijuru niho riri nimore nimore